buhanuzi bwawe. Now that you're not dead, you have a Ati niyo sare yanjye yo gusabira abantu tutaho mu mwaka. This is my time for praying for Uruhango rwo kwimira abantu b'imbabazi kugirira izindi May mbabazi. God who have mercy Ayongera abatwira ryiraka. and give you Ayongera abatwira gomari. give you power. Ninkurahira mu izina rya Yesu noja kurona I inzu. swear upon the Lord, you're going to see the blessing of the Lord. I was saying hi. Nincu bakunda. I still love you. Ngo kunagaruka nkabareba. Like I have seen you again. Nabwo bundi kunda hoto cyangwa ariko kurebe. I want to see you